Yesu niwe shuti yacu ni utwikorerera imibabaro n'ibyaha akatwuzuza na si Yesu ashimwe abakurikiye Kwizera Yesu TV turabasuhuje mwese mu izina rya Yesu umwami wacu Imana bahimigisha mwese mwese tugeze mu mwanya w'ijambo ry'Imana tujye kuvuga ku ijambo ry'Imana harimo ibintu bikomeye cyane hano icyambere ni uko hagarutse mu izina Dawidi dukunda kuvuga kuri Dawidi cyane ariko ntacyo bitwaye kuko ni byiza ahubwo kuko Dawidi ni umukozi w'Imana ni umuntu Imana ikunda yakunze cyane ahangaha tujye gusoma rero mu gitabo cya Samweli wa kabiri ibice 16 duhere ku murongo wa 5 tugeze 14 ariko reka tubanze dusenge Imana mwami Yesu tugushimiye ko duhaye amahirwe yo kumva ijambo ryawe ni ijambo rifite inyigisho ikomeye cyane nagusaba kugira ngo abantu baryumva n'abazaryumva nyuma ubahe amahirwe yo kubyumva no kumenya impamvu yaryo no gushyira mu bikorwa icyo risaba kandi cyane cyane dufashe mu rugendo turi gucamo tujya mu ijuru byamaje mu izina rya Yesu amen aya magambo nk'uko nari mbabwiye nyine tugiye kuyasoma muri Samweli wa kabiri igice cya 16 turi ku murongo wa 5 tugeze 14 umutwe w'amagambo uravuga ngo Shimeyi atuka Dawidi umwami ageze I Bahurimu abona haturutseyo umugabo wo mu muryango wa Sawuli witwaga Shimeyi mwene Gera arasohoka aza amutuka atera Dawidi amabuye n'abagaragu b'umwami Dawidi bose kandi abantu bose n'abanyambaraga bose bari bamukikije iburyo n'ibumoso Shimeyi aramutuka ati genda genda wamwicanyi we wakigoryiwe Uwiteka yakugaruyeho amaraso y'inzu ya Sawuli yose wizunguriye ugatwara none Uwiteka yagabiye Abusalomu umuhungu wawe ubwami bwawe kandi dore nawe uzize igomwa ryawe kukuri umwicanyi Abishayi mwene Seruya abaza umwami ati ariko niki gituma tureka iyo mbwa y'intumbi agatuka umwami databuja ndakwinginze reka nambuke muce igihanga umwami aravuga ati nkurihe namwe yemwe bene Seruya arantuka kuko Uwiteka atari we arantuka kuko Uwiteka ari we amubwiye ati tuka Dawidi none ninde wabasha kumubuza ati ariko ibyo ninde washaka kumubuza ati ibyo bitewe n'iki cyangwa kumubaza maze Dawidi abwira Abishayi n'abagaragu be bose ati murareba uko umuhungu wanjye nibyariye agenza ubugingo bwanjye mbese uwo mu Benyamini ntiyarushaho nuko nimumureke yitukire kuko Uwiteka yabimutegetse ahari Uwiteka azareba inabi ngirirwa kandi Uwiteka azanyitura ibyiza ku bw'iyo mivumo yamvumye uyu munsi nuko Dawidi n'abantu be bakomeza inzira Shimeyi nawe aca mu ibanga ry'umusozi amwitegeye agenda amutuka umugenda amutera amabuye n'umukungugu hanyuma umwami n'abantu bari kumwe nawe bose bajya muri Ayefimu aruhukirayo uyu Dawidi ndi kuvuga ahangaha ni Dawidi wimikijwe amavuta n'umuhanuzi Samweli amavuta y'Uwiteka Dawidi yagize ubuzima
bwiza ariko buvazimo n'ibibazo bitandukanye. Dawidi yari umushumba, hanyuma igihe kigeze Imana imwimukisha amavuta. Ariko amaze kwimukishwa amavuta, Dawidi ntabwo ahise aba umwami. Dawidi yahuye n'ibigeragezo bitandukanye, kugezaho mbese yaje kujya mu butayu ahunga umwami Sawuli. Sawuli yamuhigaga, Dawidi ngo akiri kwa Sawuli ubwo ngubwo. Ariko ndiye kuvuga ibintu ngenda habibi ahangaha. Dawidi ari ibwami, yitwa ko yagiye gucuragira umwami, kubera ko umwami yari afite imyuka mibi yamuteye, ikamubuza amahoro, akagira umushiha, mbese ukabona yatwawe n'abadayimoni. Umwami Sawuli ngene mvuga, bashatse umuntu uzi gucuranga neza, nuko bahitamo Dawidi, ubona ari ubishoboye cyane. Dawidi akajya gucurangira ubwami, akajya acurangira Sawuli, agira ngo Sawuli nyine mbese umwuka mubi wamujeho ujye umuvaho. Nubwo ariko yamucurangiraga Sawuli, muri we harimo ikintu cy'urwango kuri Dawidi. Ndibwira ko yamwikangaga avuga ati uyu mwana azasimbura. Sawuli ashobora kumenya amakuru nyine ubwo yuko Dawidi yimikishijwe amavuta mu ibanga, noneho akajya ashaka kwica Dawidi, akamutera icuma akamusha, icuma rigacamo munsi w'ugutwi ntiritana umutwe, ubundi akamutera Dawidi akaryitaza rigafata ku gikuta. Bigeze Dawidi arahunga, ahunga Sawuli. Dawidi ajya mu bihanamanga, mu butayu, ajya mu mashyamba ahunga Sawuli. Sawuli amukurikira nayo. Aha ariko ashaka kuvuga ibwami buriya Dawidi, nubwo tujye tugeragezwa, burya mujye mwitonda igihe mwageragejwe, ntabwo biba ari ibintu bibi. Burya akenshi nuko duhita tureba hafi tukabyita bibi, ariko igihe biba ari byiza, bidufitiye ibyiza imbere Imana iri gutegura. Buriya Dawidi ajya ibwami, nubwo bateraga amacumu bakamuhusha, mbese akaba ahangayitse, ariko Imana yashaka ko Dawidi yimenyereza ubuyobozi bw'ibwami, yimenyereza ibwami, amenye uko ibwami hakora, amenye ukuntu umwami ayobora igihugu, amenye amabanga y'ibwami, amenye ibintu byinshi bizamufasha mu gihe azaba yatangiye ubuyobozi, mu gihe azaba nyine yatangiye kuyobora igihugu, mu gihe azaba yabaye umwami nyine ari mu kazi, ari mu murimo w'ubwami. Ikindi ahangaha mbabwiye nyine, Dawidi yahunze Sawuli, yirirwa yirukaga amashyamba ahunga, ajya mu butayu, hari naho ageze ahugira mu buvumo, agira ngo ajye kuryamayo aruhuke gatoya. Ageze asanga Sawuli yasinziriye muri ubwo buvumo, nawe yamukurikiye ngo amwice. Dawidi arebye Sawuli n'abagaragu nyine ba Dawidi bari kumwe na Dawidi, ubwo abagaragu ba Dawidi baravuga ati uyu ni umwanya wo kugira ngo rwose turangize ikibazo cy'uyu mwanzi wawe. Bashaka kwica Sawuli, Dawidi atoya ni kwica umuntu cyangwa se umwami Imana yimikishije amavuta, ntibakwica Sawuli. Ariko muri ayo mashyamba, muri ibyo bibazo byose byo guhunga, igihugu cyose yarakimaze n'amaguru yirukanka ahunga, harimo kwigisha Dawidi ngo amenye igihugu, amenye igihugu agiye kuyobora uko kimeze. Muri uko guhunga ava mu ishyamba rimwe ajya mu rindi, ajya mu buvumo, ajya mu butayu, yambuka imigezi, agira gute, ibyo byose byatumye Dawidi amenya neza igihugu uko giteye. Ni ukuvuga ngo amaze kuba umwami, ibyo kurwana n'abanzi be no kumenya uburyo yaregera ubusugire bw'igihugu cye, ntabwo byari ikibazo kuri we, kuko yari azi neza ukuntu igihugu cye giteye, azi neza ukuntu imisozi imeze, azi imigezi y'ukuntu icamo, azi ahantu hari ubuvumo. Ibyo byose Dawidi Imana igira ngo Dawidi amenye neza igihugu, none azayobora igihugu akizi neza. Urumva harimo ibintu bibiri, hari kumenya administration y'ibwami, hari no kumenya igihugu uko giteye. Murabizi ko ubumenyi bw'icyo gihe butari na bwinshi cyane nk'ubu ngubu, ku buryo ushobora kumenya wenda ahantu utiriwe unajyayo. Ubwo rero Dawidi nyine hadusomye uyu munsi, hari ikibazo cy'uko Dawidi yari yahunze umuhungu we witwa Abusalomu. Abusalomu ashaka kumwica ngo amusimbure ku bwami. Uko bari ukareba inyuma gatoya, mbere yuko tugera ahangaha, dusanga yuko Dawidi yari yaguye mu cyaha, yafashe
yasabije umugore witwa Bitisheba umugabo witwa Uriya noneho amaze kwica amaze gusambanya Bitisheba asaminda Dawidi bibi kibazo kuko yaraze ko musabanya bikabibanga bikarangira gutyo ariko Bitesha amaze gusaminda Dawidi amaze kubimenya atuba kuri Uriya umugabo wa Bitisheba Uriya yari umusirikare yari ku rugamba imirwano imeze nabi cyane Dawidi atuba kuri Uriya kugira ngo aze amushukashuke agiye mu rugo we noneho umwana azitirirwe Uriya ariko Uriya yaga kugiwe amubere bamba rwose Uriya bera Dawidi bamba yaga kugiwe ubwikenge n'umwana aza kuvuka ariko kuvuka gina ari uwa Dawidi ubwo birumvikana ariko Imana none ihana Dawidi umwana ntiyabaho nuko mbese kubera icyo gihe Dawidi agikora icyo cyaha ntabwo yagize amahoro mu rugo iwe habaye ibibazo Amunoni umuhungu we asambanye umushiki witwa Tamari Abusalomu yica Amunoni kuko asambanye umushiki we nanone Abusalomu arongera yigeze atereka nicyo Dawidi nawe ndetse namusimbure Dawidi arahunga ahunze rero ibi dusomye uyu munsi ni ibyabaye Dawidi nyine ari guhunga umuhungu we Abusalomu uyu rero Shimeyi nkuko tuyibonye hano Shimeyi yari uwo mu muryango wa Sawuli urumva yari afite n'inzika ariko mu by'ukuri ntabwo Dawidi yishe Sawuli uko yapfuye Sawuli yishwe n'abanzi nyine ba Isirayeli ntabwo yari Dawidi wamwishe ariko uyu Shimeyi mbese yari afite ikintu cyo kumva yanze Dawidi yumvaga atifuza ko Dawidi yaba umwami yumvaga mbese afite ikibazo cya Dawidi nuko Shimeyi agenda atuka Dawidi ntabwo byumvise ukuntu yagiye aramutuka cyane ibitutsi bibi cyane birimo n'agasuzuguro ibitutsi bikomeye nk'uko tumaze kubisoma reka se nkubisubiramo yenda gato ku mvugo ukuntu yabigenje ngo Shimeyi atuka Dawidi ati genda wamwicanyi we wa kigoryi we n'ibindi nuko ariko abantu ba Dawidi batese ni gute wakabera ko umuntu muri akutuka uri umwami wese tukiye tukamwica Dawidi atoya ati umwe mu mureke yitukira ati buriya Dawidi n'abisibe ati buriya n'Imana yamutumye abantu ke urumva ko Dawidi yaraze icyo ari kuzira yaraze ko ari gutukwa ariko ari ingaruka z'uko Dawidi yitwaye neza aravuga ati kumwica mu by'ukuri aho byana mpitana kuko buriya n'Imana yamutumye kugira ngo ntuke asuzuguze imbere yanyu buriya nyine Imana niyo yamutumye ati ntimumukoreho umwe uriya atari ko biba byose mbo anora hari n'isomo rikomeye ry'uko nubwo yari yaguye mu cyaha ntabwo Shimeyi yari yemerewe kumutuka kandi ari umukozi w'Imana ari umwami numva ngo ibintu byose bijye mwitonda ushobora gukoreshwa yenda mu mugambi w'Imana ariko bitazarangira nabi nawe kuri wowe neza kuri wowe nuko Yesu Dawidi abwira abantu ati ntimumukoreho tibura nawe siwe ariko aravuga ati Dawidi aravuga ati Dawidi yabwiye nyine Abishayi n'abagaragu be ati murarebe uko umuhungu wanjye nibyariye angenza ubugingo bwa ageze ubugingo bwanjye mbese Benyamini ntiyarushaho nuko nimumureke yitukire kuko Uwiteka yabimutegetse ahari Uwiteka azareba inabi ingirirwa kandi Uwiteka azanyitura ibyiza ku bw'iyo mivumo yamvumye uyu munsi urumva ko nubwo Shimeyi yatutse Dawidi Dawidi akamenya ko ari kuzira ibyo yakoze nyine Dawidi ubwo akamenya ko ari uko yakoresheje Imana ariko Dawidi yavuze ijambo hano rikomeye aravuga ati Uwiteka azanyitura ibyiza kubwiyo mivumo yamvumye uyu munsi buryo hari igihe muvumo abakozi b'Imana hari igihe mubavuga nabi yenda kubika n'ababaza koko yenda mukaba mufite n'umwuma mufite n'impamvu yo kubatuka ariko nabwo ntibirangira bibaguye neza kuko
dufite n'urugero rwa Nebukadineza Imana yagiye imwita ngo umukozi wanjye muzweza umukozi wanjye umugaragu wanjye Nebukadineza ngo ze abahane ariko inyuma nayo bikarangira Imana ihanye Nebukadineza ati ibyo byose nubwo wabahanye nawe ugomba guhanwa kuko amaherezo nawe kuko ni wowe mwanzi wanjye nyakuri mu by'ukuri bikarangira na Nebukadineza nawe ahanwe cyane uroshimeye nyine yatutse Dawidi ariko Dawidi ntiyagira icyo amutwara ngo nuko Dawidi n'abantu be bakomeza inzira Shimeyi nawe aca ibanga ry'umusozi amwitegeye agenda amutuka umugenda amutera amabuye n'umukungugu nawe wumva ibyo bintu uroshimeyi ntagiye ndagusoma ibintu byinshi cyane Dawidi yaje kugira aho nyine yumva yageze aho ubwami nyine arabusubira na Abusalomu aza gupfa n'abapfuye mu buryo Dawidi atabigizemo uruhare Dawidi akomeza ubwami bwe Dawidi aza kwisazira neza ariko agiye gupfa abwira umuhungu we Salomu ati uzibuke Shimeyi ndapfuye jyewe biraboneka ko ngiye yafitasanze abasokuruza banjye ariko ariko uzibuke unkorere kuri Shimeyi twibuke ko yantutse cya gihe mbese Salomo yarabizi ibyo byose byari ibintu bizwi ko Shimeyi yatutse Dawidi akamwandagaza nuko Dawidi mbere yo gupfa abwira Salomo ati mwana wanjye genda apfuye bera ko ndapfuye nagiye ubu dore ko uzibuke unkorere kuri Shimeyi Salomo rero yaje kubwira Shimeyi ati ubu rero data Dawidi yarapfuye kandi ibyo wamukoreye urabizi ntabwo nkwishe ndakwishe ndatoya amubwira ahantu atazarenga amubwira ahantu agomba kuba hatari hato cyane mu by'ukuri ariko nurenga imbago zawo hantu hakagira umuntu ukubona watambutse ku mbago zawo hantu icyo gihe ni nkwica ntuzandenganye ngo ugende kwishe kuko ndakubujije ndakuburiye ugende wawo hantu wibereho neza ariko ntuzibeshye urenge iyo mipaka Shimeyi yagerageje kuba muri ubwo buryo nyine Salomo yamutegetse abaho hantu hashize igihe kitari gito rwose yitonze atarengaho imipaka bigeze ngo asize abantu babwiye Shimeyi ko abagaragu be ngo bamucitse ngo bagiye hakurya y'iyo mipaka Shimeyi ati ntibishoboka ati bagiye ngo bati bagiye abagaragu bawe bambutse bagiye hakurya nuko Shimeyi ati umva mumbwira aho banyuze bambwira nyine aho banyuze Shimeyi nuko ahita agenda akurikira abagaragu be akimara kwambuka iyo mipaka inkuru bageze kuri Salomo ati wa wundi Shimeyi wabwiye ngo ntazarenge ya mipaka bamubwira nyine ahariho yaharenze yakomeje rwose yagiye yambutse yakurikira abagaragu be Salomo ati mufite ibimenyetso ko yambutse koko bati yambutse Salomo atumanye abantu ati mugire ngo ndere ku bintu kuko byaba niba koko yaba yarize imipaka bagiye kubasanga umuhungu ya yambutse n'uburakari bwo kurikira abagaragu be nuko baramufata muzanira Salomo ageze imbere ya Salomo Shimeyi Salomo aramwitegereza ati Shimeyi nakubwiye ngo iki ntabwo nakubwiye ngo ntuzarenge iriya mipaka sinabwiye nti ntabwo nkwishe watutse data Dawidi njyewe ntabwo nahise mfata ikibazo cyo kuba nakwica navuze nti reka nkureke ngo amahirwe wibereho ariko nguha kondisiyo nguha inshingano zo kutarenga imipaka none ntiwayirenze undi ntabwo iri guhagana ko bari bamubanye hakurya ati naharenze ati none se hari ikindi sinakubwiye ko ntuharenga uzapfa nuko Salomo abwira abagaragu be ati nimurangize niwe wizize ni namubujije ntabwo nari namwije Salomo ubundi nyine muzi ko mu bintu yasabye Imana yasabye ubwenge Salomo ubundi yari umunyamahoro cyane nta nubwo yakudakwica urumva ubundi yaba nk'umuntu ufite ibintu byo kwica cyane yari kuvuga ati Dawidi apfa kuba yambwiye ko yari afite ikibazo cya Shimeyi none ubwo mfashe ubwami kandi Shimeyi nkaba mufite mu maboko yanjye reka mpite ndamwica birangire kuko nta n'ikosa ndaba nkoze rwose ariko Salomo yakoraga ibintu birimo ubwenge buri gihe ariko isomo ashaka kuvuga aha ngaha ni isomo ry'uko ushobora kwishimira ko waharabitse umukozi w'imana ko wamusuzuguye wamusuzuguje ukishimira ko umukozi w'imana wamugize uko ushaka
ukamuhindanya ukamuvuga nabi ukamusebya ukamubeshera ukamusuzuguza iyo dushinga no kubyo yakoze ndabyo birashoboka umukozi w'Imana uko byamera kose Imana niyo ifite gestion y'abakozi bayo ntabwo abantu bose bemerewe kwivanga mu mikoranire y'abakozi b'Imana n'Imana yabo urumva shime yatukaga Dawidi ashingiye ko Dawidi koko ngo yaguye mu cyaha ari na mpamvu Dawidi atagize mutwara ariko ntibyabujije Shimeyi kwicwa azize ko yatutse umwami yatutse umukozi w'Imana yamuvuze nabi yaramusuzuguje yaramuhindanije ubwo hagati y'abakozi b'Imana n'Imana haye ngo yabantu bavuze bavufitse akarenge uva na mwakawe hagati y'abakozi b'Imana n'Imana ushatse ntiwakwijiramo uzi ubwenge wabi kuko n'ubundi Imana ntabwo yabura n'ubundi gukurikirana umukozi wayo niba yayikoshereje bibaze ko Imana yo yamureka ngo umureke gutyo akomeza akora ibyo ngibyo atugisha Imana Imana ifite uko imuhana ifite uko ibigenza ariko ntuzashaka usa nk'ubereka Imana uko yabigenza gufasha Imana guhana umukozi w'Imana kumutuka ngo urebe ko wakwitwaza cyangwa se wakwifashisha kuba umukozi w'Imana hari intege nke yagiyemo ngo umuhindanye ugire gute ibyo ngibyo ushobora kuviramo ingaruka nk'iza Shimeyi Shimeyi rwose atukuriye mwami yavaga ari mukuru ariko urabona ko birangiye apfuye nubwo Dawidi yapfuye imbere ya Shimeyi ariko yasize atanze amabwiriza y'uko mu by'ukuri umuntu wamwe mukiye yasize ku isi kandi kuko umuntu baramurangije ariko bamurangiza none nka Salomo w'umunyabwenge abikora mu buryo mu by'ukuri yerekana justice yerekana ko umuntu apfuye azize ko yakoze icyaha gifatika kuko yasuzuguye itegeko ry'umwami itegeko ry'umwami ni ikintu kiba gikomeye ntegeza ko Salomo yavuze ati niba Shimeyi yatutse Dawidi mu bwenge Imana yampaye ni mukona nta tegeko ryahita rimwicisha yenda ngira ko ntekereza kuko Salomo yakoraga ibintu ashingiye ku bwenge Imana yamuhaye agakora ibintu bitageze ubwo bisabemo ikosa cyangwa se guhubuka ntekereza ko yavuze ati reka ibi by'ibitutsi yatutse data nubwo yamuhemukiye koko ariko nshingiye ku bwenge numva afite Imana yampaye ndamutse mwishe ndumva bitari bikozwe neza ahari se itegeko ntiryari rihari rimeze neza ku buryo Shimeyi yapfa ku buryo mbese Salomo yakumva ko akurikije itegeko cyangwa se n'ubwenge afite noneho Salomo aravuga ati reka nongeye nshyireho itegeko sasa noneho azapfe dushingiye ku itegeko yishe kandi ryatanzwe n'umwami kandi abantu bazi ko ryatanzwe urumva ko Salomo yakurikije itegeko avuga ati igihe Shimeyi azaba arenze ku itegeko azapfa azize itegeko ryanjye yishe kuko ibyabaye byo gutukana umwami Dawidi Salomo ashobora kuba yagenzuye agasanga yenda uburemere bwabyo butegeza aho umuntu yakirwa igihanga niko ndi gutekereza ariko Salomo avuga ati nimuha amabwiriza bikaba itegeko ry'umwami rivuzwe ritanzwe akaryica nshingiye kuri iryo tegeko ryonyine nzamwica kandi biba ari ibintu juridike ari ibintu bishingiye ku itegeko ngende ko ntekereza yenda birashoboka uyu munsi rero iri jambo Imana yampaye ni ijambo ryerekana ko dukwiye kugira ubushishozi mu kuvuga abakozi b'Imana no kubatuka no kubandagaza kuko ushobora kubikora yenda wumva ufite n'ukuri ariko bikakugiraho ingaruka kandi ese ubundi mwabuze ibyo mukora bindi mwakoze ibindi ubuzima bwanyu nabwo kuba butoroshye mugacungana n'agakiza mwahawe mugacunga ubugingo bwanyu mukikirizwa yenda mukanabarusha gukizwa cyangwa se ibyo byose ntabwo ari byiza ko ukora ikintu kuko buriya nubwo Shimeyi yapfuye yishwe hashingiye ku itegeko ry'umwami atubahirije ndabona Shimeyi ntawabonamo ko Imana ubwayo yarakajwe n'uko Shimeyi ari gutuka Dawidi umukozi wayo kandi w'umwami w'ubwoko bwayo ntekereza ko mu yandi magambo buriya Shimeyi ni Imana yamwishe inyuze muri prosesi imeze kuriya inyuze aho hose ariko Imana yavuze ati kuva atutse umwami atutse Dawidi inshuti yanjye umwami nashyizeho n'ibije amavuta byanze kuko Shimeyi azapfa
ntabwo azafugwa ikirago no bazamwica byerekana ko apfuye yishwe bitewe nuko yatutse umwami ariko binyuze mu buryo bwemewe n'amategeko neza ubwo ndagira ngo abantu mugira amakenga umuntu wese acunga n'ubugingo bwe acunga n'ubuzima bwe nabyo ntabwo biba bitworoheye biba ari byinshi ngo bisabwa ariko mwe kwivanga mu mikoranire y'abantu ni bakoze imana n'imana kuko hashobora kuvukamo ibibazo cyane cyane mu kugerageza kubatuka kubaharabika kubashyira muri social media ukabavuga nabi ukabavurunga ibyo bintu byose ushobora kugira ugasanga imana byayirakaje ahubwo imana ikagukubita ari wowe nubwo abagabo nabo baba bakoshejwe yenda ariko ugasanga nawe biguyemo kandi ari wowe ubyiteye ubwo rero mugerageze gucungana n'ubugingo bwanyu ahubwo abakozi b'imana yenda mubasengere urumva aho kubatuka mwabasengera aho kubandagaza mwabasengera aho kugenda cyangwa mukabagira n'inama ariko mukinda kujya muri pozisiyo yo gutuka abantu bari muri side y'imana bari mu ruhande rw'imana nubwo byaba byageze nabi ariko icyo gihe imana niyo ubwayo niyo ibyitunganyiriza mu bumana bwayo no mu bwenge bwayo tugiye gusenga imana n'ijambo hari risaba abantu kugira amakenga mu gutuka ab'imana yimitse cyangwa se yimikishije amavuta cyangwa se yashyize mu nshingano kuko gutuka abantu imana yashyize mu nshingano ntabwo biri kure cyane yo gutuka imana yabashyize mu nshingano kuko ni ugusuzugura icyo imana yashyizeho ushobora kwibuka gutuka umuntu ariko uwo muntu utuka ni umuntu uri muri iradishi yo mu ijuru ufite ukuntu azwi mu ijuru ufite umwanya abarizwamo mu ijuru uri muri gahunda y'abakozi b'imana afite umwanya we uzwi mu ijuru urumva gutuka uwo muntu ni ukujya gukorogoshora administration y'imana no kwisuzugura no kwisuzuguza ko imana hari yibeshye igashyiramo umuntu udashotse ubwo rero umuntu udashotse ku giti cyawe ntabwo ari byo kuko imana ntabwo yibeshya mu gutoranya aho no kuba maso rero mu kubaha ibyo imana yakoze n'ayo imana yashyizeho mu izina rya yesu mwami yesu tugushimiye ijambo ryawe ni ijambo ririmo ibintu byinshi ariko ni ijambo risaba kugira amakenga kugira ngo twiye kwinjira muri administration yawe ngo tujye guharabika ibyo wubatse dushaka kwibuka ko duharabika ibyo wubatse ariko tugasanga amaherezo ahubwo ari wowe turi mu gusuzuguza kuko tuba dusenya cyangwa se duhindura ubusa gahunda bashyizeho uha abantu rero kugira ubwenge no kugira ngo tuyoborwe n'umwuka mu izina rya yesu amen imana ibahe imigisha mu izina rya yesu amen yesu niwe nshuti yacu imibabaro n'ibyaha katwuzuza na sinzi